Nibo ba mutima b'urugo, sibyo? Cyangwa bitagagombwa kuvaho kuko abakobwa Uko njye mbyumva, harimo ikibazo hagati aho ngaho, kuko kiba ko abakobwa gusa kandi abahungu nyine iwabo nabo barareze, sibyo? Umukobwa bagira arishingiye, rero bajye bareka umukobwa n'umuhungu babivuganeho hagati yabo nyine, babyumvikaneho. Noneho ababyeyi icyo bakora, babashyigikire nk'abana babo, apana kujya Batanga amafaranga. Asobanuye iki? Batanga ni inkwano nyine, batanga amafaranga. Ntabwo buriya Iyo nka nyine izagure yanka. N'inka ibarwa mu mafaranga. Oya, umva, ntabwo bayigura, usanga aya mafaranga n'ubundi mutanga, kuko niyo nka unese umpaye nk'iwacu ntabwo dukora. Wabwiye abandi bakaguha amafaranga y'inka, wazayora. Reka, hari ikintu utazi ibyo ababyeyi aho ngaho baravuga. Ariko umuco uracyari ko ari inka bazagira. Oya, nyine mu muco. Oya, nyine wenda. Hello guys, twakomeje gukurikira ibiganiro byacu kuri Angel Talks. Uyu munsi twari dufite topic ku nsanganyamatsiko igira ati: "Ko ikiba ko abakobwa gusa, abahungu ntibabakwe?" Nagira ngo mugenzi wanjye atubwire uko abyumva, urabyumva ate? Iyo uko mbyumva, inshingano za kera zahozeho zo gukwa abakobwa, sibyo? Abakobwa nibo batubyarira, nibo ba mutima b'urugo, sibyo? Cyangwa bitagagombwa kuvaho kuko abakobwa Uko njye mbyumva, harimo ikibazo hagati aho ngaho, kuko kiba ko abakobwa gusa kandi abahungu nyine iwabo nabo barareze, sibyo? Iwabo w'umuhungu nawe baba barareze. Ntabwo iwanyu wenda mu rugo, nimba mfite basaza banjye, iyo mama agiye kutugurira, nimba agiye kugura inkweto nawe arazimugurira, nimba agiye kugura imyenda nawe arazimugurira. Twese umubyeyi astrugglinga, nawe uko astrugglinga n'undi niko astrugglinga. Nimba babajyanye ku ishuri, minerval ntabwo basohora umukobwa ngo nuko ari we bakwa, ntabwo asohora nyine umukobwa ngo umuhungu bamwihorere nyine. Ubwo urumva bose iyo bagiye kwishyurira bishyura 100%, ntawe basohora ngo undi agume mu ishuri. Ubwo rero uko mbyumva, bose nyine ni aho kugira ngo bavuge ngo bashyireho ibintu by'inkwano, sibyo? Kuko urumva hari abo baba bakandamije. Aho kujya bashyiraho bino bintu by'inkwano, babikura ahubwo abana bo ubwabo bakajya bumvikana, sibyo? Abana ubwabo bakumvikana, ahubwo icyo ababyeyi bakora bose bakabashyigikira, bakabatera inkunga zabo nk'ababyeyi, apana kuvuga umubyeyi usigaye uzi ko babigize nko kugurisha abana, babigize nk'ikigurane. Uzana uti utazanye inkwano ntabwo umukobwa wanjye rwose uri umukora aha ngaha. Ni ibintu byumvikana. Hoya, ntabwo byumvikana. Urumva bimeze ese wumva wewe? Oya, nawe ati uko babyumva, wumva atari nko kugurisha, atari nko kugurisha, baba bagurishije nk'abakobwa. Ariko reka nkubwire, ese kuki ujya kumva ati umukobwa wanjye yitwa mukobwa jana, sibyo? Nuko kiba mwese mukobwa jana. Ubwo nyine wenda biterwa n'ibisekuru by'iwabo. Hoya, ni kwa kundi ibintu byahozeho yo kuvuga ngo bakwa. Ariko se njyewe mba numva maho hagati aho ngaho, sinzi nuko abandi babyumva, harimo imbogamizi ikomeye cyane. Aho kugira ngo bavuge ngo hari abahungu bibangamira, hari n'abo bitabangamira, sibyo? Aho kugira bavuge ngo umuhungu niwe ugomba kuzana inkwano, wajya kwaka umugeni akubwira ati rwose utazanye inkwano ntabwo uri umukura aha ngaha, sibyo? Njyewe rero ntabwo ari uko nguko mbyumva. Abana bo ubwabo bagomba kwicara hamwe, sibyo? Bameze nko kugurisha, umva baba bakugurishije, uba ugiye nko kugura igicuruzwa, sibyo? Kandi ntabwo abakobwa baba ari inoze, ari ibicuruzwa, ari aba wenda baba bari kugurana ngo bagiye gucuruza. Icyo gihe iyo umubyeyi yavuze ngo ndashaka ngo utamaye inkwano ntabwo uri umukura aha ngaha, biba bimeze nk'aho ugiye kugura, wowe urajyana amafaranga kugira cyangwa ujyana izo nka nk'uko babivuga kugira ngo babashe kuguhereza umugeni. Urumva bari nk'ikigurane. Kandi bavuga ko mu Rwanda bavuga ko haje gender balance, bavuga ko umukobwa n'umuhungu bangana, sibyo? Nimba umukobwa n'umuhungu bangana, kuki bigera aho hantu ku nkwano? Bakavuga umuhungu ari we utanga inkwano. Wenda hari amacaci babikora neza, hari amacaci bavuga ngo ayo mafaranga batanga ntabwo aba ari inkwano, hari amacaci bavuga ngo ni amafaranga kugira umukobwa agure ibyo azajyana mu rugo, sibyo? Ariko hari n'abandi bavuga yuko nyine utayamuhaye rwose utatwara umukobwa wiwe. Njye rero mba numva kugira ngo bajye bavuga ngo umuntu atange inkwano kugira atware umugeni, sibyo? N'ubundi bamva ibyo byose niwe ubyikorera, n'undi bamva umuhungu n'undi babikoze kugira byite nko kugurisha, sibyo? Umukobwa n'umuhungu bajye babyipangira, bipangire uko ubukwe bwabo buzagenda, babyikorere. Ababyeyi icyo bakora babasapotinge ku mpande zose, babatera inkunga ngo nibyo azaguramo ibiki, we n'umukobwa mubyivuganire, mubyipange. Nimba byo mushaka kugura byo mu nzu mubigurire hamwe, mubivuganeho byose ibikoresho, ko n'ubundi ya mafaranga utanze ngo ari bukoreshe nyine usanga n'ubundi atari cyo wenda amaze, cyangwa se afite ibindi wenda yakoresheje, ariko ntabwo ari byo, ngo ni ay'ababyeyi, abandi ngo ni ay'abana. Njye numva nk'umukobwa n'umuhungu bahagombye kwicara hagati yabo bagapanga iby'urugo rwabo. Nimba bapanze gukoresha ubukwe, ababyeyi babo bakabashyigikira, ariko apana kuvuga ngo umuhungu ngo azajya ajya gukwa ngo umukobwa. Mbese umuhungu wabo ntibareze, bamwishyuye ishuri bose barabishyuriye, bose babahaye uburere bungana, nawe bajyaga kugira ibyo bigisha ngo undi bamubwire ngo sohoka, bose babo barareze. Kandi koko nk'uko leta yashyizeho kiriya kintu cya gender balance yari yagitekerejeho, niba bavuga ngo abantu bose barangana, nibareke koko bangane. Nibegera muri ibyo vuga ngo gukwanga iki nyine, wenda umuco ugumeho, ntabwo njyewe navuze ngo umuco uveho, sibyo? Ariko ku mpande zose umuco nyine bawudevelope, ahubwo bajye bavuga umukobwa n'umuhungu babyipangira iby'ubukwe bwabo, ntibaze kurushya ababyeyi uko baba bakuze mu mutwe bajya gupanga ubukwe bakuze, sibyo? Babyimenyera iby'urugo rwabo n'ibyo mu nzu, wenda niba bashaka kuba iby'ababyeyi baba wenda nk'impano n'uburenganzira bw'ababyeyi babo, bakore ubwo bukwe bave mu rugo neza. Ariko ababyeyi icyo bazakora ni ugushyigikira abana babo, apana kuvuga ngo uratwara amafaranga kugira ngo baguhe umugeni, cyangwa uratwara izo nka kugira ngo baguhe umugeni. Njyewe nyine ndi kumva hari abantu bananiwe gushaka n'izi saha kubera ko ajya gushaka umugeni akeneye ko bagatanga ati uzane inkwano cyangwa uzane inka, no ntabwo dutwarira umukobwa. Ari usanga bigeraho umukobwa ngo yishingiye, ugasanga harimo urwango, umubyeyi n'umukobwa we bafitanye ikibazo kubera iki yanze kumutanga ngo nuko batatanze inkwano, umukobwa bagiye arishingiye. Rero bajye bareka umukobwa n'umuhungu babivuganeho hagati yabo nyine babyumvikaneho, noneho ababyeyi icyo bakora babashyigikire nk'abana babo, apana kujya baza kugurisha nyine. Wowe urimo urabyumva utaho ngaho. Njyewe ko mbyumva ni kuko ni ibintu byahoze kuva kera, yego, sibyo? Kandi uwo muco reka mvuga ati abakomeye badusigiye, sibyo? Ni ibintu zana inkwano ngo umukobwa, kuko nawe niyo bavuga ati umuhungu yabonye umukobwa abanza akajya kurambagiza iwabo, sibyo? Kuko ni ibintu byahozeho, kuko umukobwa ntabwo aza kurambagiza iwanyu. Mbese uba wumva atari ukugurisha abantu, utameze nko kugurisha. Ntabwo ari ukugurisha, ni ibintu byahozeho. Udafite amafaranga ntabwo baguha umugeni, ni nk'uko udafite amafaranga bataguha isukari ku isoko. Nabyo ntabwo bikibaho. Aho bigeze ubu ntibabashyigikire iby'inkwano. Wowe urashaka kuzana ngo turi arega hari aho bibangamira, none se abo bahungu arega ntabwo twibijyana kera, ubwo abo bahungu bari iwabo babuze inkwano, sibyo? Bizagenda gute? Abakobwa bazakomeza bagende bishyingire. Hari ababyeyi bavuga tutamaye 2 cyangwa 3 rwose ukuganya ntumukura, ni azavamo inka se bajye bamukama, azavamo iki? Guys, murabyumva gute? Ni ukugurisha, ni ugutanga inkwano. Tubwire uko bimeze. Njyewe ku giti cyanjye bajye bareka, sibyo? Abana babyivugane, ibyo bikoresho byo mu nzu babyigurire bakeneye, baba bakuze ni bakuru bafite mu mutwe baratekereza, iby'urugo rwabo babyikorere. Ababyeyi icyo bakora mu bukwe ukundi bagomba kuhaba, babashyigikire nk'abana babo. Ariko ibyo byo kuvuga ngo inkwano, umubyeyi asigaye akubwira ngo batanzaniye njyewe inka hano cyangwa amafaranga nayo ntabwo bagukura aha, ni ibibazo. Ni byinshi aba yaramutanzeho. Ibiki se umuhungu iwabo batamutanze? Amashuri se umuhungu ntabwo yize. Uzi ko imyenda y'umuhungu ihenda kurenza iy'umukobwa. We nawe ubwana n'ubwo ko iwanyu babagoye. Mwebwe bashaka kwica umuco. Ntabwo twica umuco. Bashaka kwica umuco. Baratubwira uko babyumva. Baze kutubwira uko babyumva. Ese byahozeho? Iwanyu ntabwo bavunitse. Baze kutubwira ese byahozeho? Arya ntabwo wajyaga ku ishuri ukabwira umubyeyi wawe ati ndashaka minerivare. Ubwo ntiwize wowe. Umukobwa se ntabwo yabimukorera? Niyo mpamvu nakubwiye ngo bose barabikora. Sibyo? Si hari ibyo ukenera urukweto n'umukobwa ararukenera. Ukenera kurya ahubwo bavuga ngo abahungu barya cyane kurenza abakobwa. Nyine si biza n'abakobwa barya cyane kurusha abahungu. Ariko ubwo urumva nyine akoreka tugashyize ku ruhande. Nta kibazo. Nyine ubwo baraza kutubwira ko babyumva sibyo ntibihangane. Nta mutima mubi. Baraza kutubwira uko babyumva sibyo. Gusa njyewe igihari ni uko rwose nimba hariho gender balance ababyeyi batanga uburere kimwe batanga uburezi kimwe ku ishuri babafata kimwe mwese murasakuza mugapfukama ntawe upfukama ngo udahagarare ubura minerivare mwese mugahurira kuri gate musohoka ubwo rero bose barareze nimba ari ibyo rero bajye bereka abana babo babyikemurire iby'urugo rwabo babyivugana apana ngo amafaranga ari bugure ibikoresho ngo cyangwa amafaranga yo guha umukobwa ku giti cyiwe muba mumaze igihe kinini mukundana muba mubizi sibyo nimba ari icyo ukeneye abakizi sibyo mujya kugera kuri iyo level yo kubana ko mubona ko bishoboka ko mubona ko hari level mumaze kugeraho sibyo ubwo rero bajya bareka bagende babana ababyeyi bashyigikire ubwo bukwe bube ababyeyi ariko babashyigikire nyine kuko amafaranga y'umuhungu ntabwo ariyo akora ubwo bukwe n'ababyeyi baze kutubwira nyine nabo baze kutubwira uko babyumva rwose ibitekerezo byabo nabyo birakenewe kuri iyi ngingo dufite ese umuco wa kera uracyariho? Ntabwo twaciye umuco. None kandi ibyo ushaka gukora. Ntabwo umuco twawuciye sibyo. Ntabwo navuze ngo abahungu babakwe sibyo. Gender balance leta yayishyizeho kandi ndakeka ntabwo yari yibeshye sibyo. Ntabwo navuze ngo umuco bawuce sibyo. Nta nubwo navuze ngo bako bahungu. Ntabwo uri kumva icyo ndi kuvuga. Aho kugira ngo iziriya nkwano njyewe ndi kumva zavaho. Ahubwo mu buryo zivuye kwa kundi umukobwa bavuga ngo aragura ibikoresho ajyana n'umukobwa akazizana iwanyu umva nyine oya kwa kundi bavuga ngo umukobwa ari we ugura ibikoresho bijya mu rugo rwiwe umugabo nawe aba afite uburenganzira bwo kureba ikintu akumva nyine ko yagishyira mu rugo rwe we n'umukobwa babyivuganire sibyo n'undi amafaranga yo kujya batange y'inkwano barebe ibyo bakeneye mu rugo rwabo babyishyiriremo noneho ubundi ababyeyi bakora ubukwe bisanzwe bashyigikira ibyo bita ngo umuntu utazi amafaranga ntumutwara utwaye kimwe n'ikamwa batubwira uko babyumva ni icyororo ni ibibazo batubwira uko babyumva gazi buze kutubwira uko mubyumva nyine niba umukobwa agomba kuba umuhungu hoya ntabwo navuze ngo babake umuhungu ariko bidashobotse bose bajye batanga inkwano nta ribi njyewe uko byumva mwakomeza gutanga inkwano cyane rwose bagomba kuzitanga ni ibibazo reka nabo baraza kutubwira uko babyumva rega icyo numva ni uko inkwano zagumaho bose barareze icyo nicyo gihari bose barareze icyo nicyo kugira ngo barareze sibyo bajye babaha ayo mafaranga aho kugira ngo mujye ntabwo mvuze ngo bayabahereze sibyo pardon bajye bafata ayo mafaranga umukobwa n'umuhungu ibyo bintu byose bakeneye byo mu rugo rwabo babyigurira apana ko umukobwa azaza yikoreye bya bintu byo mu rugo rwe sibyo babyigurira hagati yabo icyo ababyeyi bazakora bazabakorera ubukwe banabashyigikire nyine nk'abana babo ariko ibyo ni umukobwa ngo aze yikoreye ngo aze agira gute wapi bajya babyimenyera ubukwe iki gihe wagenda ukabwira umubyeyi sibyo ati mama rero njyewe mfite umuhungu dukundana sibyo ako nta mwana afite umubyeyi yakwakira umwaraga mu minsi umubyeyi umwana aba ari buyikoze iki umubyeyi aba agira ngo umwana we agiye kuko n'ayo mafaranga bamuhereza umubyeyi ntabwo ayarya umubyeyi n'ubundi usanga yahaye wa mwana umva nyine hari n'igihe bazana n'izo nka sibyo batanga amafaranga yewe batanga amafaranga batanga amafaranga asobanuye iki ni inkwano nyine batanga amafaranga ntabwo iyo nka nyine izagure ya nka n'inka ibarwa mu mafaranga oya Umva ntabwo bayigura, usanga aya mafaranga n'ubundi mutanga kuko niyo nka none umpaye nk'iwacu ntabwo dukora wavuye dobandi bakaguha amafaranga y'inka wazayora reka hari ikintu utazi ibyo ababyeyi aho ngaho baravuga ariko umuco uracyari ko ari inka bazagira oya nyine mu muco nyine wenda ariko umuco uracyariho ko ari inka bafata amafaranga uri kumva ya nka bahita bayibarira amafaranga ari buvemo sibyo ariko ni inka ariko niyo yazanye ari inka barayigurisha abana batanga amafaranga nyine bavuga ko ari inkwano batanze sibyo ariko izo nkwano akambwira akandi kantu umubyeyi ntabwo agenda ngo azirye izo nkwano nizo umubyeyi afata akazikoresha mu bukwe bwawe sibyo nizo afata akaguramo bya bikoresho uzajyana ku mugabo nayo cyo navuze kugira ngo bayazane yitwa ko ari inkwano izajya ku mugabo n'ubundi ngaruke ku mugabo kubera ibikoresho yaguze umukobwa n'umuhungu babyivuganire bagure ibikoresho byo mu nzu yabo bakeneye ababyeyi babashyigikire ibyo mafaranga aveho nyine baze kutubwira uko apana ngo umukobwa yagenda yikoreye ngo ibiki umuhungu nawe afite uburenganzira bajye bahitamo barebe icyo bakeneye mu rugo rwabo none ababyeyi babashyigikiye wivuga ni Kigali no mu cyaro iyo nka se baba batanze bayabara mu mafaranga cyane ubu ngubu basigaye batanga amafaranga bajye babyivuganira nyine barebe ibikenewe ariko nyine umuco uracyariho wa muco uracyariho ariko wa muco uracyariho nyine natwe rero ntabwo twawukuyeho we ntabwo ari ubusambo ni umuco nta muntu ariko wawukuyeho kuva kera wahozeho oya buriya hari ikintu utari kumva ntabwo umuco bawukuyeho sibyo n'ubundi uracyariho aho kugira ngo bafate amafaranga bayite nk'inkwano nk'abavuga ngo ni nka exchange abantu b'i Kigali bagakwiye guhabwa amafaranga ibabahe n'ubundi se ko inkwano ni iki inkwano n'ubundi ni amafaranga inkwano ni amafaranga inkwano ni amafaranga n'uwo muco inkwano ni amafaranga inkwano ni amafaranga inkwano ni amafaranga none si iyo nka ntabwo iyo nka bazana uzajye ku muntu bahaye iyo nka elegitoronike ariko nyine amafaranga agenda iyo nka bakayigura naho ntabwo mu nsinda bahita banayigurisha ntabwo nahakanye ariko bayiguze ntabwo twahakanye sibyo ko wenda atari inkwano baba batanze sibyo baba batanze inkwano nicyo twavuze ngo kigomba kuvaho baba bari kugurisha baba bakoze exchange y'amafaranga cyangwa se y'inka baba baguranishije inka umukobwa ibaza umukobwa wawe wose wareze igihe cyawe cyose wanyuze ukamugurana inka sibyo reka tujye kujyana inka bataragura nshaka nkubwire aho kugira babikore nk'igicuruzwa bagurishije ngo bagurishe abantu bakore nk'ubwo ari kugurisha ariko ni umuco ni umuco wa kera ni exchange baba bari ku exchanginga babaha amafaranga bakaguha umugeni sibyo baguha amafaranga bakaguha umugeni uri kumva aha kuki utavuga rero niyo mpamvu ndi kuvuga ngo sibyo babikureho ahubwo umuhungu n'umukobwa bajye bigura ibikoresho byo mu nzu yabo sibyo noneho bo babipangire ubukwe ababyeyi nyine babasapote babashyigikire muri ubwo bukwe bwabo babashyigikire biveho bino bya exchange babikureho byo kugurisha abantu babikureho njye niko navuze kubera ko hari sitori nyine njya numva ngo umukobwa nyine ngo yatwaye inda ukumva atwaye inda nyine ayitwarira iwabo se aramubwira ati nkakwica ugafata icyo cyana cyawe ukagijyana ku wayiguteye noneho umugabo umupapa we ari aho ngaho agiye kubona abona haje ikimodoka cyiza ariko giparitse mu mbuga ye ukumva arangije aravuga nyine umukobwa aravuga ati papa dore uyu nguyu niwe wanteye inda umugabo ahita aceceka undi aravuga ati ngo umukobwa wawe kuba atwite ngo ndaguha ngo iriya sambu isa nko wafata wenda nk'agace nko wenda nka reka dufate hariya karembure akariya gace ka karembure kose ndakaguhereje kubera umukobwa wawe atwite ngo noneho naza kubyara umukobwa uri kumva ngo nabyara umukobwa ngo ndaza kuguha imodoka 5 nabyara umuhungu. Ngo ndaza kuguha imodoka 5 nongereho n'inzu 3. Ngo ye ngo garuka umutere n'iyindi, ngo ninavamo ngo uzahite umutera n'iyindi. Uri kumva? Rero nibyo ndi kukubwira ngo baba bameze nka exchange, ni mu mibare ni ukugurisha. Urumva iyo aza gusanga ari agahungu ka fake aho ngaho, yari guhita avuga ngo amwirukanka ati muyikuremo cyangwa akamwirukanka, sibyo? Rero niyo mpamvu navuze ngo abana bo ubwabo kugira bakurera exchange y'amafaranga, abana bo ubwabo nimba bapanze ku bana, sibyo? Bagende babyivuganire iby'urugo rwabo, apana kuvuga ngo aramuha amafaranga ngo agure ibikoresho ngo ni ibyo mu nzu, babyivuganire, sibyo? Ibyo mu nzu babyimenyere, bakora ubukwe umukobwa atahe mu rugo rwiwe, birangira ku babyeyi babashyigikira. Okay, n'ababyeyi dukeneye comment zabo nyine. Baraza kutubwira uko babyumva. Dukeneye comment, muzishake ntari muzitange. Ntabwo twawukuye harega, ntabwo twawukuyeho. Umukobwa agomba ikintu nasorezaho, nimba bavuga gender balance, please leta niyikurikize. Niyikurikize naho ngaho. Nta kindi narenzaho, babitekerezeho. Ariko ntabwo bazajya babakwa yanga. Ntabwo nyine bazajya babakwa nyine, babikureho nyine tu byo gukwa. Okay, nyine baze kutubwira uko bimeze nyine muri comment. Nabo baratubwira uko babyumva. Turabikeneye byose nyine n'inama zabo. Nawe utaha. Nawe utaha.